Muraho neza, mumeze muti? Natwe turi amahoro. Twongeye tena twagarutse kuri wa murongo wa Jovi Official 30. Dukomeje no gushimira abantu bakomeje gukora subscribe, dukomeje no kubashimira cyane. So uyu munsi rero twongera turagarutse, turavuga ngo se M23, Twirwaneho, AFC M23 cyangwa se AFC Twirwaneho yasubira inyuma kubera ko amahanga avuze ngo turaje, twe nka Amerika cyangwa nk'Uburayi, Ubushinwa, Europe n'abandi bose bavuga ati twebwe kubera ubwumvikane twagiranye na Congo, M23 rude nyuma. Birashoboka? Sanga ibi bintu byaba bigoye kubyumva ku bantu baba bifuza kurenganurwa nabo, bifuza kurenganurwa, sanga byaba bigoye. Ariko ukareba imbaraga tena z'amahanga. Ese amahanga, Amerika yumvikanye na Congo, hari ubwumvikane, ije kuri order, kubera ko Amerika ni sécurité w'isi, ikivuze kigomba gukurikizwa. M23 si ubwa mbere yaba isubiye inyuma, ubu bwaba bubaye ubwa kabiri. Byaba bisobanura iki nk'abantu bagize igihe kirekire mu ntambara, imyaka n'imyaka? So ndi kumwe rero na mugenzi wanjye hano. Njye rero numva aha hantu bigoye, bro. Wese uko ubibona? Gute? Kuvuga ngo M23 isubiye inyuma, si birashoboka? Cyangwa imbaraga z'amahanga zaba zifite imbaraga nyinshi cyane kuri M23? Birashoboka ko yasubira inyuma, ariko kuri njyewe siko mbibona. Wese uko ubibona? Sinanabyifuza ko byanabaho, kuko biramutse bibayeho bisa nkaho byaba atari ibintu bitari byiza. Ntabwo byaba ari ibintu bitari byiza kubera impamvu imwe, wenda kubo kuko bari n'ubundi icyo baba kurenganurwa. icyo barwaniraga ntabwo cyaba kibonetse. Ntabwo cyaba kibonetse, ni ukuvuga ngo kiba giferinze, ni ukuvuga ngo nta kintu baba bari Urumva, kurwanira. byaba bisaba kugira ngo nimba babashubije inyuma bagasubira inyuma ku itegeko gusa. Ku itegeko. Gusa. Hazongera habaho ikindi gihe cyo gutegura, cyo kongera gutegura, kongera kugaruka noneho uze gukemura icyo kibazo, kandi noneho igihe cyo kugikemura cyarageze. Gusubira inyuma se hazongera haba indi ntambara cyangwa se bizaba Ubwo binarangiye? urumva, uko byagenda kose, M23 iramutse isubiye inyuma ikibazo kidakemutse neza, kidakemutse, n'ubundi urumva byazatwara generation, ariko n'ubundi icyo kibazo kikiriho, hakazategurwa abandi bagomba kugira gute, kuza kugikemura. So rero M23 iri mu mwanya mwiza wo kuri ubu ngubu ko yamaze kugera mu kibazo kandi gifitiye igisubizo, kandi kigomba kurangira ubu, apana tena next mu minsi runaka, kubera ko ba bantu ngo bari ko barenganurwa ntabwo bazongera ko ndose bazobaza Ntabwo- nta ati muntu kuri ubu ngubu hano wese hari umuntu ukubizi uri kurenganwa? Eh? Hari umuntu ubizi ko uri kurenganwa kuri ubu ngubu aho M23 iri? Hari umuntu waba uzi uri kurenganwa? Hari ahantu numvise ngo M23 yafashe, kuko wumvise kuri media ngo hari ahantu yafashe, ngo hari abantu ngo bishwe. Oya, Noneho kumva- ariko wibuke ko igihugu nayo ihita buri ivuga igihugu ati, buriya ni leta ya buriya Kongo, ni leta ya Kongo yaje kwica abo bantu. Oya, ibyo ngibyo Sibyo? Ishaka kugira ngo bigereke uw'icyaha M23. kuri M23. Ibyo ngibyo bigomba kubaho. Bigomba kubaho. Ibyo bigomba kubaho, kandi wibuke ko buriya n'igihugu gisanzwe gifite umutekano, hari abanzi baza mu gihugu bakica abaturage. Mbese Bakica ntabwo abaturage. ujya wumva mu bindi bihugu kubumva ngo aba ngaba ngo hapfuye aba n'aba n'aba? Rero M23 iracyari kwiyubaka, ntabwo mwayirenganya kuba iri kwiyubaka. Hari ahari abasirikare, hari n'abo batari, uri kubyumva? Kandi ahantu uburyo ikirimo iriyubaka, ntabwo umuturage araba ijisho rya mugenzi we, ku buryo umuturage ashobora gutanga amakuru akayatangira ku gihe. Ahubwo ngewe hano umuntu harimo ibyo nkwereka, harimo na politiki ikomeye cyane, mbona ko harimo amacenga abantu rubanda twebwe tutaba tunazi. Rero kubona abantu, hari abantu bapfuye, twese bapfuye gute? Aba havuzwa, aba havuzwa, ariko ugasanga arengeye. None se abo bantu bapfa ari igisirikare cyabishe, tuvuge ngo n'abasirikare ba FARDC babishe, cyangwa n'abasirikare Urumva ko hari abantu ba bapfuye M23? ahantu M23 yafashe. Urumva leta ya Congo, urumva M23 iravuga ati. Ni leta ya Kongo yishe abo bantu. Urumva harimo bamwe bitana ba mwana, ariko ni ibintu bigomba, hari ahantu habaho ukuri guhishwe mu bintu byinshi cyane, kubera ko twese hariya turabona nyine, ariko baranavuga ngo ukuri kose siko kose. Ku isi ntikeneye ukuri, bro. Urabyemera ko isi idakeneye ukuri? Ese ntabwo bizi ko ikinyoma ari cyo cyubatse isi? Ikinyoma nicyo cyubatse isi. So urumva abantu rero, urumva ko harimo n'ibitambo rero, harimo n'ibitambo, hari abantu bagenda bapfa muri ubwo buryo. So urabona ngewe ku giti cyanjye M23 gusubira inyuma ya nta kintu yabikoze. Ahubwo njye nanakwisabira suzongere no kuvuga n'iryo jambo mu kanwa kawe, suzongere kurivuga, kuko iryo ni ijambo ritari ryiza. Uwaryumva Gute? azi icyo M23 yaharaniraga. Yayirwaniriye. Yarwaniye. Ntabwo bishoboka. Kuri njye mba numva atari ibintu birashoboka. Ntabwo bishoboka. Birashoboka. Birashoboka. Ariko ntibinashoboka, biri hagati na hagati, kuko yenda tuvuge yenda icyo M23 yarwaniraga iramutse ikibonye, amahoro akaboneka, ibintu bikagenda mu mujyo, birashoboka ko yatuza ikavuga ati: "Reka dukore gutya." Uri None kubyumva? urabona nk'ibi bihano bafatira u Rwanda, ukabona ukuntu babifatira amahanga, Canada urabona ukuntu yayifashe, Abongereza dore ngabo, urumva Amerika, urabona ko bino bihano bidashobora kuaffecta bigatuma kuko biba ngombwa ko M23 ivuga ati: "Okay," kubera impamvu n'imwe. Kandi urabona ko hari ibintu byinshi birebire, urabona ntabwo M23 yasubira inyuma. Njye ku giti cyanjye None se igasubira inyuma kubera ko bayifatiye ibihano? Urabona ko bavuga ko u Rwanda rusupportinga M23, sibyo? Kandi ni amateka maremare y'iriya mipaka n'abantu urumva ko mbwiza ukuri, tuba tubwishe ukuri. Njyewe ku giti cyanjye, kubera bano bantu, urabona M23 ni abavukanyi, ni abavandimwe, so, ndi Umunyamurenge, natwe twirwaneho. Ntekereza neza ko agahinda bano bagabo bafite, impfu zimaze gupfa, amaraso amaze kumeneka hariya hantu, hamaze kumeneka amaraso mu buryo my friend, biteye ubwoba. Abantu, ibyo tuvuga twebwe turi mu mahoro, ariko abantu barashize. Ni ukuvuga ngo twirwaneho n'imyaka n'agahinda benshi, abantu intwari n'abakoreye igihugu, cyari amaraso. Gusubira ntibikabeho, bakavuga ku giti cyanjye, ni ukuvuga ngo ntibikabeho M23 ifate ifashe. Njye hari ikintu njya nkunda kwisabira. Ku giti cyanjye, Njyewe ifate inzozi ifashe. zanjye, icyifuzo cyanjye, njye ndifuza Nicyo ko gusa nayisaba. ubutaka buriho ikirenge cyitwa umuntu witwa Twirwaneho, kiriho umuntu witwa M23, ubwo butaka buhinduka igihugu cyabo. Kabisa. Uri kubyumva, bro? Ku buryo Hello? Yeah. Uri kubyumva? Ku buryo bobo igihe kirageze M23 itange amahoro kuri buri munyagihugu wese. Uri kubyumva? Ahantu hose bageze badeclarare igihugu cyabo, bo badeclarare bavuga ati: "Iyi ni agace kacu, twageze muri bene wacu, nibo twaje tuje gucungura, turabakijije." Birumvikana. Ikindi gisigaye mukatemo. Kongo ni nini. Kongo ni nini. Kongo ni Cyangwa nini. bagire bya Uri état kubyumva? fédéral, ibintu nk'ibyo. Bagende bajye iyo ngiyo hakurya, ariko ubwo butaka bwacu twagezeho Kubera tubuveho. ko nuko kuri sibyo, tureke kubeshanya. Urabona ko n'ubundi nubwo bavuga ngo yasubiye inyuma, tuvuge ngo byabayeho. Ariko bavuga ko yasubiye inyuma, yasubiye Wenda inyuma he? mu ndoto, sinzi, sinabitekereza. Yewe ni Kubera ko kukububaza. tekereza ko Bavuga ko bariya yasubiye basore- inyuma, yasubiye inyuma, yasubiye inyuma he? Bagomba gushiramo Ndi bro, kukubaza. Kaza. Ndacyari Ikintu navuga ni kimwe, urumva, biramutse bibaye ngo mu ndoto byabayeho, isi mw'Abanyamurenge mwe, mw'Abanyamasisi mwe, n'ubundi bari Abakongomani twubana nabo mahoro, cyangwa ahubwo niko niho nyine botumara neza, bakatumara neza niyo bakaturya. So ikintu gihari ni iki? Tugomba M23 twirwaneho. Ubu ni igihe cyo kugira ngo ubutsinzi natwe igihe bana. Ariko wangu twarababaye, wangu bro, twarababaye. Hari ukuntu wabagaho uri umwana muto, ariko ugahora uhunga, uhunga, ushobora kuba utagira wageraga no mu mashuri ukumva ko nawe uri suspect kubera n'isura yawe, bro. Abantu ntibabyumva, ariko twe byatubagaho turi abanyeshuri. Ukumva ko nyine ahantu iki gihugu ari nk'icy'amahanga, nk'aho atari icyawe, nk'aho utarakivukiyemo, ugasa nk'aho kitakureba, ari nk'icy'abandi. So numva rero abantu ngiye rwose kaza mukando, by the way, ni ugufunga None se umukandara ngewe bikabaho. Uretse gatoya, uretse Ugafata, manze nkubaze. Ko wagomeje utsimbarara cyane uvuga ku kintu cy'uko M23 ishobora gusubira inyuma, cyangwa se hari nk'ahantu imaze gusubira inyuma? Urabona Muri nka Walikale basubiye inyuma, cyangwa urabona na tena amahanga, urabona nka Oya, reka Tshisekedi. tubanze turebe impamvu igituma Walikale, impamvu igituma M23 ishobora kuba yarasubiye inyuma. Noneho abantu babanze basobanukirwe, gusubira inyuma kwa M23 ntabwo ari ubugwari. Ntabwo ari ubugwari. Buriya ni ubutsinzi. Uri kubyumva? Icyo Uri kubyumva? Buriya ni ubutsinzi. Gusubira inyuma kwa M23 ni uko yari imaze kubona ko ahantu iri hatameze neza. Nimba aho hantu iri hatameze neza, hakaba hari umwanzi, Ukoresha mind. Si biba ngombwa ko ugomba gukoresha ubwonko, ahubwo ukamutegura neza. Ugategura neza, ugakoresha mind. Ugakoresha mind nabyo ni byiza. Mu rugamba habaho strategy nyinshi. Hari ahantu ushobora gufata bikaba ngombwa ko nta nubwo nafashe, ariko nta mpamvu, reka subire inyuma kubera impamvu runaka. So ibyo birashoboka, ariko ikintu gusa njyewe no ok, urabona n'uyu munsi banahuye, bari mu nama M23 za Katari, bose niho bari, urumva. Gusa ikigaragara n'inama ziri kuba, ikigaragara M23 byagoye gusubira inyuma, ntishobora, yatsimbaraye, gusubira inyuma ntibishoboka. Ndi kubibona binagaragara ukuntu urabona ntabwo ibyo bintu ntabwo ibyumva. So birasa ko intambara igikomeje, intambara iracyakomeje. Nimba rero iyi mishyikirano itabayeho, intambara iracyakomeje. Ariko union fait la force, we want to be together. Sisi wote ni Wanafrika, kila mtu anagombania haki yake, kila mtu tumejipata kwa hizo nchi. Hakuna mtu amechagua kuzaliwa nchi fulani, sisi wote tumejipata kwa nchi fulani. So watu hiyo kusema ati yo wewe haufai kwa nchi fulani si mzuri, ndo inaleta vita kwa sisi wenyewe, tunaanza kurudiana, tunapigana. Wazungu wao wanatuona hivi tu, wanatuangalia, kumbe wao wako na mission zao. So Wanafrika tunaomba kuwa kitu kimoja, ndo tujenge Afrika zetu, tujenge macountry zetu. So Jovi Official.